Utazamura 500 waba uri imbwa. Urayanyereke turembe utari imbwa. Ukomeza gukina na bene wanyu, nakubwiye yuko ntayo mfite mu mufuka wanjye. Ngaho da, sibyo navugaga se? The blood of Jesus. Wait a minute. God have mercy upon us. Biro neza. Yewe wa muhungu we, tugufashe iki? Nari ndi gushaka imfashanyo y'ukuntu mwamfasha. Imfashanyo y'ubuhe bwoko, wa musore? Ko uri umusitari ndakubona, amakuteri uri nayo, udukote tw'aba sportifu, urashaka iyihe mfashanyo? Reka nkunda ameze nabi. None se nanjye ko ameze nabi mbikwereke? Yego meze nabi, ariko si turi bamwe. None urabona umeze neza ari nde? Ni wowe. Gute ubwo? Gute se wicaye aho ngaho utameze neza mu nda? Niba umeze nabi muri iyo nda yawe, fata izo kuteri uzigurishe n'iryo kote urigurishe, ubone ikijya mu nda yawe. None se ko ibi ngibi ari byo byari bitumye mba umusitari? Ariko abasitari mugira ubwenge buke. Inzara ikwice ngo wambaye byangwe. Ibyo byangwe n'ibinyabaki se byatuma utabigurisha ngo ubone ibyo kurya? Tumwe twanakwemera twicwa n'inzara, ariko imyenda ikaza mbere. Ukaba uri hano ukora iki? Ndagusaba ibyo gushyira mu nda yanjye nyine. Urabinsaba kandi uri umusitari. Nkeka ko nk'uko nyine wanga kugurisha iyo myenda, ushobora no kubwiyiriza, kubera ko n'ubundi iyo myenda yawe uba ufite isi yose. Vuga ikikugenza nyiguhe, nimba nta n'icyo mfite uve hano ugende. Ubu nkeneye ibiryo kurusha ibindi byose. Ariko urwara mu mutwe, ntabwo wabyumvishe. Fata izo kuteri ujye kuzigurisha. Ndanze. Ubwo uramenye rero, icyo utazi ni uko uri guhima inda yawe. None se ntacyo wamfasha kuri ino nda yanjye? Ntacyo nagufasha, ahubwo irakwica. Nica se urungukira he? Ndahita ngusimbura mu bijyanye n'ubusitani. Nta kuteri ufite se wakora ubusitani? Uraba wapfuye, ndahita mbifata mbijyane. Ndumva ntacyo mfashije rero, urumva ko nakigendera. Genda nyine, ubundi se nari nakuzanye? Nari mbonye WhatsApp. Oh my God. Nakubwiye genda mvira mu rugo. Ubwo niwe wari kuza kunsaba. Usaba iki se? Kuki naje akaba ari wowe waje? Cyangwa ingeso mbi. Akagenda urimbwa. Umusoro ukabura na senkana umuha. Nk'irambwa y'umuhungu koko yari ivuye he ko ariyo itera abantu umwaka? Blood of Jesus. Blood of Jesus. Ah, rasta, bimeze bite? Yo Brandon, imeze neza kabisa. Tembere hera ko mbona uri kwikaraga. Ugize ngo se ninjye uri gutembera? None hari gutembera nde? Yego ninjye, ariko ni inzara iri muri njyewe. None kuki wabumbeshye? Ubeshyira iki se Brandon? None warumbwisha ukuri. Yego ndakubwiza ukuri kuko inzara inyishe. Meze nabi kabisa, reba ukuntu wareba mu gasingisa mu mufuka. None uragira ngo mbigenze ute? Reba singisa nyine mu mufuka wawe umereze dore njye kurya. Sibaye ntazirimo se. Uraba uri imbwa da. Imbwa niwe warwavumbaho. Wongera kuzamura izi ngeso zo gutukana nkahita nkuhanyuka. Ntabwo natukana, nagutuka se uri umuntu mukuru. Nyine nari nkubwiye ngo nimba utazamura 500 waba uri imbwa. Urayanyereke turembe utari imbwa. Oh my Ukomeza God. gukina na bene wanyu, nakubwiye yuko ntayo mfite mu mufuka wanjye. Ngaho da, sibyo navugaga se? Ibyo uvuga bihese. Ahubwo wa mugabo njye nifite gahunda zanjye nyinshi, reka nigendere. Izo gahunda zitabamo amafaranga se, nawe uguze 500 mu mufuka uzigiye kuzireberamo iki? Zirimo amafaranga se? Ati hoya, nta mafaranga arimo. None wowe ko zabuze mukaba waje kuyansaba kandi ubizi ko nayo nari mfite. Ntabyo nari nzi ko wowe yafite. Kandi uzi yuko ndi imbwa. Jesus. Jesus. Yabyemeye. Manu, uranyumvira ko ahise abyemera kuko nta mafaranga afite. Erega nabikubwiye wowe uri imbwa. Ngo ndi iki? Icyo umugabo afite ibuye atakwita. Kandi umenye kuri imbwa. Cyane rwose. Now urinde.